Ndabasuhuje, nitwa Didas Turirimbe. Nyuma y'uko twagiye tugaruka ku bintu bigiye bitandukanye, haba ibyibanze kuri Bibiliya ndetse n'ubuzima busanzwe, nimunyemerere uyu munsi tugaruke ku mugabo witwa Tiberius. Tiberius yagarutswe cyane muri Bibiliya, cyane cyane mu nkuru za Yesu, gusa nanone mu mateka y'isi ntakunda kugaragaramo. Tiberius yari muntu ki? Ubundi Tiberius yari umwe mu bajenerali bakomeye cyane muri Roma. Kuba yarigaruriye uduce nka Dalmatia, Liyetia n'igice kinini cy'Ubudage, ibi byashyizeho urufatiro rw'amajyaruguru. Nubwo yarwanye intambara nk'izi ngizi, ntibyatumye batamwita umutegetsi wijimye kandi utuje cyane, unakora cyane, ariko waziraga izina ubwami. Mu yandi magambo, yumvaga adashobora kuba umwami. Niyo myemerere ye, ntabwo yifuzaga kuzigera aba umwami na gato. Nyuma y'urupfu rw'umuhungu we Drusus Julius Caesar mu mwaka wa 23 nyuma ya Yesu, Tiberius yongeye imbaraga no kuzigwiza, yongera igitinyiro, nyamara ntiyigeze acika intege kubw'uru rupfu rw'umuhungu we. Ku ngoma ya Tiberius, Abayahudi bari abantu bakomeye cyane i Roma. Abayoboke b'Abayahudi bari bamaze kwiyongera cyane, ndetse n'abanyamahanga bagendaga bakizwa bakurikira Yesu Kristo. Bari batangiye guhindura bene gihugu b'Abaroma. Ibi byatumye havuka inzika zikomeye hagati y'Abayahudi na Tiberius. Mu mwaka wa 26 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo, Tiberius yikuye i Roma, avayo asiga ubuyobozi mu maboko y'abagabo babiri bamuri hafi. Abo bagabo ni uwitwa Praetorian Sejanus na Avius Satulius Macro. Igihe Tiberius yapfaga, yasimbuwe n'umwuzukuru we. Mbahaye ikaze mu kiganiro tugiye kugaruka ku mugabo wabaye ikirangirire, akavugwa cyane mu gitabo cyera Bibiliya, ndetse akaba n'umunyamateka ukomeye cyane ku isi. Ikaze ku buzima bwa Tiberius. Mwagize neza gukurikira Ikirenga TV. Tiberius yavukiye i Roma ku ya 16 Ugushyingo muri 42 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi. Tiberius yavutse ku mugabo witwaga Tiberius Claudius Nero n'umugore witwaga Livia Drusilla. Mu mwaka wa 39 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, mama wa Tiberius Drusilla yatandukanye n'umugabo we Nero, maze Livia umugore wa Nero akaba mama wa Tiberius yaje kwahukana, ariko ajyana inda batabizi, yagiye atwite. Ibi byatumye mu mwaka wa 38, hari hashize umwaka umwe gusa, havuka umuhungu wiswe Nero Claudius Drusus. Ubwo byari bisobanuye ko ari murumuna wa Tiberius mu maraso. Ku myaka 13 gusa, ubwo tugeze muri 29 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, Tiberius ni umwe mu bari bagize itsinda ryishimiye cyane intsinzwi ya Cleopatra ndetse na Antony Mark. Cleopatra yari umwamikazi muri Egiputa. Mark Antony we yari umujenerali wari ukomeye cyane ku ngoma y'Abaroma. Cleopatra na Antony bari bafitanye umubano udasanzwe, barakundanaga cyane. Mu mwaka wa 23 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, umwami w'abami Augusto yararwaye bikabije, agera ku rugi rw'urupfu. Byarashobokaga ko yagombaga gupfa. Ibi byatumye Abaroma bose bahangayika. Abanyamateka muri rusange bavuga ko muri uyu mwaka aribwo habaye ikibazo cyane cy'umuragwa wagombaga kuragwa ibya Augusto. Havutse ikibazo cy'ingutu. Gusa Agrippa na Marcellus ngo nibo bari abanyamahirwe ku kuba baragwa na Augustus. Mu gutanga igisubizo ku kibazo cyashoboraga kwibazwa na buri wese, Tiberius wari ufite imyaka 17 yinjiye muri politike, ndetse ahabwa n'umwanya muri politike wo guhagarirwa mu matora nka conseiller.
mbere y'imyaka yasabwaga n'amategeko, murumuna we Drusus nawe yahise yinjira muri politike, ndetse nawe bigenda gutyo, nawe yahawe imyaka 3 ari konseye. Nyuma gatoya y'uko gutangira kwiyamamaza, Tiberius yatangiye kwitaba urukiko nk'umuvugizi kubera gutangira gushishikazwa n'amagambo y'Amagiriki. Muri 20 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, Tiberius yoherejwe iburasirazuba agenda nk'umwunganizi wa Marcus Vipsanius Agrippa, woherejwe mu gace kari kayobowe na Marcus Licinius Glacius. Hari muri 55 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi. Aka gace kandi kaje kuyoborwa n'umugabo witwaga Decius Saxa muri 40 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, ndetse na Mark Antony yigeze kukayobora muri 36 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi. Nyuma y'umwaka w'imishyikirano, Tiberius yayoboye ingabo nyinshi cyane muri Armenia. Armenia yari igihugu cyari gishuditse n'Abaroma cyane. Ibi byatumye Tiberius abasha guhangana n'ikibazo cy'iterabwoba byahoraga ku mupaka w'Abaroma. Nyuma y'igihe kirekire nk'abandi bose, Tiberius yaje gushaka umugore, maze ashakana na Vipsania Agrippa, umukobwa wa Marcus Vipsanius Agrippa, wari inshuti ye magara. Mu gihe Drusus, umuvandimwe wa Tiberius, yiyamamazaga mu burengerazuba kuko nawe yari yarinjiye muri politike, Tiberius we yarwanaga n'ingabo z'abajura biberaga mu misozi miremire ndetse no muri Transalpine Gael. Icyo gihe yanatahukanye intsinzi, abantu batangira kumuririmba. Muri 13 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, Tiberius yagizwe konseye muri uwo mwaka, kandi muri uwo mwaka wabaye w'amahirwe kuri we kuko nibwo umugore we Vipsania yaje kwibaruka umwana w'umuhungu. Uyu mwana we yahise yitwa Drusus Julius Caesar. Mu mwaka wa 12 mbere y'uko Yesu Kristo avukira mu isi, Agrippa yaje gupfa. Uyu wari umaze gupfa Agrippa, mbibutse ko yari sebukwe wa Tiberius. Gupfa kwa Agrippa byashyize hejuru Tiberius n'umuvandimwe Drusus ku bijyanye n'izungura. Igihe Augustus yatsindaga urugamba muri 11, yahoranye n'uko sebukwe wa Tiberius yapfuye, maze Tiberius ahita atandukana n'umugore we Vipsania Agrippa. Bari barabyaranye umuhungu witwaga Julius Drusus Caesar. Ibi byatumye Tiberius arongora Julia Elda, umukobwa wa Augustus. Byabaye igihe gikomeye cy'ibyishimo, gusa ni nka bya bitwenge by'inkoko bishirira mu kwayura. Ibyishimo nta gihe byamaze mu rugo rushya rwari rumaze gushingwa. Ibi byatumye Tiberius yongera kujya gushaka Vipsania, umugore we wa mbere w'isezerano wari waramubyariye umwana, ngo arebe ko yakongera kumwakira. Ntabwo byaje gukunda, nubwo Tiberius yagendaga yinginga ndetse bigera naho atamarira, ariko Vipsania yamubereye ibamba. Augustus nawe wari wamaze kuba sebukwe wa Tiberius. Nyuma yo kumva iyi nkuru, yashatse kumenya icyabaye ku mukwe we, maze amutumbaho mu ibanga ngo bagirane ikiganiro. Ntihamenyekanye ibyo baganiye, gusa icyashyizwe hanze nuko Tiberius atagombaga kuzigera yongera guhura na Vipsania, umugore wa mbere w'isezerano babyaranye umwana witwa Caesar cyangwa se Caesar. Tiberius yakomeje kuzamurwa mu ntera, gusa kuzamurwa mu ntera byakurikiranwe n'urupfu rw'umugore we Vipsania yakundaga cyane, bari baranabyaranye, na murumuna we Drusus yaje kuva mu mubiri. Nitwa Didas Turirimbe, bashimye ko tubanye. Iki ni igice cya mbere, tuzagaruka ku gice cya kabiri tureba andi mateka ya Tiberius. Gusa mbibutse ko Tiberius ari umunyapolitiki, ariko nanone wabaye muri Bibiliya cyane. Niyo mpamvu tuzifashisha n'imirongo ya Bibiliya muri iki kiganiro. Mbashimiye ko mwabanye natwe, reka tuzongere gutaha.